Ku izina ry'Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, amina. Nzaguhoza Yezu, nzaguhoza Yezu, ayo maraso washeshe mu gusenga no kwibabaza. Nzaguhoza Yezu, nzaguhoza Yezu, ayo maraso washeshe mu gusenga no kwibabaza. Isengesho ryo kwicuza ibyaha. Nyagasani, ibyaha nakugiriye byose ndabyanze, kuko binteranya nawe, bikadutandukanya ari wowe ntunga ukandengera iteka. Kandi ndabyangira ko byishe Yesu Kristo umwana wawe ukunda. Dawe ubinkize, sinshaka kubisubira, ndashaka kuba uwawe. Amina. Isengesho ryo kwicuza ibyaha. Nyagasani, ibyaha nakugiriye byose ndabyanze, kuko binteranya nawe, bikadutandukanya ari wowe ntunga ukandengera iteka. Kandi ndabyangira ko byishe Yesu Kristo umwana wawe ukunda. Dawe ubinkize, sinshaka kubisubira, ndashaka kuba uwawe. Isengesho ryo kwicuza ibyaha. Nyagasani, ibyaha nakugiriye byose ndabyanze, kuko binteranya nawe, bikadutandukanya ari wowe ntunga ukandengera iteka. Kandi ndabyangira ko byishe Yesu Kristo umwana wawe ukunda. Dawe ubinkize, sinshaka kubisubira, ndashaka kuba uwawe. Amina. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Amen. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse n'abakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Nzaguhoza Yezu mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Mana Data, nzakwibagiza intimba n'uburakari uterwa na Kiliziya yawe, ndetse no mu mwanya bakwigometseho bose. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, bubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, bubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, bubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Maraso ya Yezu dukize. Maraso ya Yezu tukureho umuvumo w'iteka. Maraso ya Yezu tubohore, Maraso ya Yezu udukize, Maraso ya Yezu udukize, Maraso ya Yezu udukize, Maraso ya Yezu udukize ubwoba, Maraso ya Yezu udukize intimba, Maraso ya Yezu udukize ibishuko, Maraso ya Yezu udukize amakuba, Maraso ya Yezu udukize ibyago bya roho, Maraso ya Yezu udukize ibyago by'umubiri, Maraso ya Yezu udukize, Maraso ya Yezu udukize, Maraso ya Yezu udukize. Amahanga nasingize Imana, isi yose niyamamaze, haleluya. Amahanga nasingize Imana, isi yose niyamamaze, haleluya. Bana banjye nimwicuze, bana banjye nimwicuze, bana banjye nimwicuze ibyaha byanyu. Bagendereye ndi umwami wabacunguye, mbameneye amaraso. Mbuhagije amaraso yanjye matagatifu. Nabapfiriye rimwe rizima, nimunyubahire icyo. Nimwicuze ibyaha byanyu kugira ngo muzabone ubugingo buhoraho. Nimubabarirane bamwe ku bandi kugira ngo muzabone uruhanga rw'Imana Data. Kubabarirana benshi muri mwe ntibabyikoza, kandi iyo utababariye mugenzi wawe ntacyo ubura icyo. Nimubabarirane bamwe ku bandi, nimuhane amahoro, nimwicuze ibyaha byanyu, nimwicuze ibyaha byanyu, nimwicuze ibyaha byanyu. Nyagasani utubabarire, Nyagasani utubabarire, Kristu utubabarire, Kristu utubabarire, Nyagasani. Bana banjye, gira impuhwe nyinshi. Uzicuza ibyaha bye abikuye ku mutima, nzamubabarira, nk'uko wa mwana w'ikirara yababariwe n'umubyeyi we. Icyanzanye ni ugukiza abanyabyaha, si ukurokora intungane, ni ukurokora abanyabyaha bahuza na Data. Bana banjye, bana banjye, bana banjye, ndabakunda. Mwakire umurage w'umubyeyi, nimwakire umugisha w'umubyeyi, nimwakire amahoro umubyeyi wo mu ijuru yampaye ngo mbashyikirize. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, bubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, bubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Hubahwe Imana Data na Mwana na Roho Mutagatifu, nk'uko bisanzwe iteka, bubahwe n'ubu n'iteka ryose. Amina. Bana banjye, nababwiye kujya muzirikana kuri iri sengesho kenshi, mukarivuga muzirikana, muzi icyo mukora. Ni twebwe ubwacu dukubiyemo mu Butatu Butagatifu. Dawe uri mu ijuru, izina ryawe ryubahwe, ingoma yawe yogere hose, icyo ushaka gikorwe munsi nk'uko gikorwa mu ijuru. Ifunguro ridutunga uriduhe uyu munsi, utubabarire ibicumuro byacu nk'uko natwe tubabarira abaducumuyeho, ntuduhane mu bitwoshya, ahubwo udukize umubi. Bana banjye, ndi kuri iyi si nabigishije iri sengesho. Mfite impamvu. Mujye murivuga kandi mubikuye ku mutima. Mujye murivuga kandi mubikuye ku mutima. Mujye murivuga kandi mubikuye ku mutima. Ntimugasukiranye amagambo nk'indyarya. Nimusenge ubutarambirwa kandi musenge mubikuye ku mutima. Nimube abakristu koko bashyitse, abakristu birinda icyaha, abakristu bashyitse, abakristu bo ku mutima, atari abakristu b'imbonera. Bana banjye, nimube abakristu bashyitse, kugira ngo dufatanye gukiza imitima myinshi yahabye. Bategetsi b'ibihugu byose, bategetsi b'igihugu cy'u Rwanda by'umwihariko, namwe bayobozi ba Kiliziya, mwese ndabasuhuje, nimugire amahoro. Ndashaka ko mwese mukorera Imana mu kuri, buri wese ku rugero rwe n'ubutumwa namushinze. Uzaharanira gukorera mu kuri, agaharanira kuragira intama namuragije mu mahoro, uwo nzabimwitura. Nimusome Nimusome mu gitabo cya mwene Siraki, umutwe wa 10, umurongo wa 1 mugeze ku murongo wa 5. Ubutegetsi bwose nitwe tubushiraho, ntawigira umutegetsi, ntawigira umuyobozi. Niyo mpamvu ubushyo nabaragije nimubukenura uko bigomba, nzabibitura. Naho nimutaburagira uko bigomba, nzabubabaza. Bategetsi b'isi, bayobozi ba Kiliziya yanjye ntagatifu, nimujye inama, mwese mubereyeho kuzuzanya. Kiliziya itariho abakristu ntibabaho. Abayobozi b'ibihugu batariho, abaturage ntibabona ubaragira. Niyo mpamvu mbasabye ngo mujye inama, muhurize hamwe, ntimukaryane. Nimwubahe Kiliziya yanjye ntagatifu. Nimwubahe Kiliziya yanjye ntagatifu. Nimwubahe Kiliziya yanjye ntagatifu, kuko niyo byose bishingiyeho. Umuyobozi ugira amahirwe yaba ari umukristu. Bana banjye, nimujye inama kugira ngo muragire abo nabashinze mu mahoro. Nimuhanane bamwe ku bandi. Kiliziya nimenye icyo igomba gukora. Kiliziya nimenye icyo igomba gukora itavangavanze. Ubutegetsi ntibumenye icyo bugomba gukora. Mbese buri kimwe cyose ku mwanya wacyo. Buri kimwe cyose ku mwanya wacyo. Buri kimwe cyose ku mwanya wacyo. Kiliziya nayihaye urumuri, Kiliziya nayihaye kwigisha Ivanjiri ntagatifu, Kiliziya nayihaye gushyira abantu bose mu rumuri, kuyobora abakristu mu rumuri no mu migenzo myiza ya gikristu. Ntimenye gushyira byose ku murongo kandi mu mwanya wa buri kimwe cyose. Ndi kuri iyi si nakoze byinshi. Ibi mbivugiye ko nababwiye ngo iby'Imana nimubihe Imana, ibya Kayizari mubirekere Kayizari. Niyo mpamvu mbabwiye nti Kiliziya nibe mu mwanya igomba kubamo, itavangavanze. Abayobozi b'ibihugu byose nabo bamenye kuba mu mwanya barimo. Mbese nimujye inama, muhanane, muterane inkunga, mufatanyirize hamwe, ariko buri kimwe cyose kiri mu mwanya wacyo, mutavangavanze. Amasaka n'amasakramentu ese byabangikanwa gute? Bana banjye, buri muntu wese niyite ku nshingano namuhaye, mutavangavanze. Urukundo wadukunze ntirugereranwa, urukundo wadukunze ntirugereranwa. Nongeye kugaruka kuri Kiliziya yanjye yo muri ibi bihe. Nimufate uruhu rumwe, mwivangavanga. Nimuhagarare gitwari, muvuge ubutumwa uko buri, ntacyo mukinze nta n'icyo muhishe. Muyobore abakristu mu kuri, mubayobore mu rumuri. Bayobozi ba Kiliziya, nabagendereye kuri uyu munsi mbabwira nti nimushyire hamwe mwubake ingoma ya Data, muyubake mu kuri, muyubake mu rukundo, mushishikarize abakristu mushinzwe kwiyegurira Imana nta buryarya, bihaye Imana b'ingeri zose. Nimunyumve, nimunyumvire ko ari cyo mwiyemeje. Utazanyumvira azagwa ruhabo, utazashyira mu bikorwa ibyo ashinzwe azagwa ruhabo. Nimugende buhoro kandi murombereje, ejo mutazagwa mu rwobo. Bana banjye bihaye Imana b'ingeri zose, nimukundane, nimwumvikane, nimuhanane bamwe ku bandi, Nimujye inama mutavangavanze. Iby'Imana mubihe Imana, ibya Kayizari mubirekere Kayizari. Niko nasize mbabwiye, n'uyu munsi nongeye kubishimangira mbisubiramo. Iby'Imana nimubihe Imana, ibya Kayizari mubirekere Kayizari. Mwishukwa n'imitego y'iyi si, mwishukwa n'iby'iyi si. Ibyo by'iyi si bibashuka ni imitego mugwamo. Kandi nzababaza icyo mwakoze muri ku isi. Nzababaza kiliziya yanjye, nzababaza intama nabaragije, nzababaza byinshi nabahaye, nzababaza ivanjiri nabashyize mu biganza uko mwayishyikirije abo nabahaye. Bihaye Imana b'ingeri zose, bihaye Imana b'ingeri zose, mpereye ku mubyeyi wanyu nyir'ubutungane. Benshi baramutuka, benshi bakamupinga, benshi bakamuvugiraho ngo kubera iki yiyita iryo zina. Ntabwo ari we waryiyise. Icyubahiro afite yagihawe n'Imana ishobora byose. Ni njyewe washinze kiliziya, nyishingiraho Petero. Kiliziya ni kiliziya ntagatifu. Ndasaba abapfobya umushumba wa kiliziya gatolika ngo barekere aho. Ni njye wamutoye, ni njye wamushyizeho ngo ahagararire kiliziya y'isi, abe umusimbura wa Petero intumwa yari narahaye ubutumwa. Abamutuka, abamutoteza, abo bose nibangera imbere nzabibabaza. Nibarekere aho, si bo bamwise iryo zina, si bo barimuhaye. Kiliziya yanjye ni ntagatifu rwose. Kuki umubyeyi wayo we bitaba bityo? Nimumusabire aho kumusebya, nimumusabire aho kumurwanya, nimumusabire aho kumushyira hanze. Ni njye wamutoye, ni njye wamutoye, ni njye wamutoye. Igihe cye nikigera akadusanga, nzashyiraho n'undi amusimbure, bityo kiliziya yanjye igire uruhererekane kandi ikomeze ibeho. Bana banjye bihaye Imana b'ingeri zose, nimwubahe umubyeyi wanyu. Mwiryana. Bana banjye nimwubahe umubyeyi wanyu, nimwubahe umubyeyi wanyu, nimumushyigikire. Mwimurwanya. Abamurwanya ni njye baba barwanya. Ese ko umurwanya waranyihaye, uri hehe? Nimurekere aho, nimwubahe umubyeyi wanyu, nimumwumvire, nimumwumvire, ni umubyeyi wanyu. Uko abana bagira ababyeyi, niko na kiliziya yanjye nashingiye kuri Petero intumwa yagombaga kugenzwa, yagombaga kumera. Niyo mpamvu bihaye Imana b'ingeri zose, mbashishikarije kubaha umubyeyi wanyu. Nimwubahe umubyeyi wanyu, mwubake kiliziya mutayishenye. Iyo mumushenye muba mushenye kiliziya. Iyo mutamwubashye ni kiliziya muba mutesheje agaciro. Mujye muzirikana ko umuntu atorwa mu bantu. Mujye muzirikana ko umuntu avuka mu bantu. Hanyuma ibyo bibaha imbaraga zo kurushaho gusenga no gukomera ku mirimo mushinzwe. Nimuhanane bamwe ku bandi, mwubake Kiliziya nabahaye mudacitsemo ibice. Bihaye Imana b'ingeri zose, narababwiye nti naje kuvugurura byose muri Kiliziya yanjye ntagatifu. Naje kuvugurura byose muri Kiliziya yanjye ntagatifu. Naje gukuramo urumamfu, ngasigaza ingano zonyine. Nimubitegereze bizabaho, nzabikora. Yemwe bihaye Imana banyigometseho muri hehe? Yemwe bihaye Imana mugendera mu kigare muri hehe? Yemwe bihaye Imana mudashyira mu kuri ubutumwa nabahaye muri hehe? Uyu munsi naje kubagira inama, mbabwira nti abanyigometseho nimurekeraho, kuko igihe kigeze nkababaza ibyo nabahaye. Ababirimo batazi icyo bakora, namwe nimusenge, musabe Roho Mutagatifu azababwire icyo mugomba gukora. Abagendera mu kigare nimurekeraho, nimurekeraho, nimurekeraho. Nzababaza ibyo nababikije, nzababaza intama nabahaye mu gihe gikwiye. Yemwe bihaye Imana munkomeyeho, mbahaye umugisha. Mbabwira nti nimukomere ku rugamba rwo kubaka Kiliziya yanjye bundi busha. Ese icyo mutazi ni igiki? Ese icyo mutabona ni igiki? Nimurekeraho kwibaza ku mwana wanjye. Ndamukoresha kandi nzamukoresha. Narababwiye ngo ni uwihaye Imana kimwe namwe. Namushyiriyeho kugira ngo njye mubatumaho. Kuko sinagombaga gufata utari muri mwe. Niyo mpamvu namushizeho kugira ngo njye mubatumaho mu gihe nk'iki. Nimumwumve, mutege amatwi ijwi tumuvugiramo, niho muzamenya gukora icyo mugomba gukora. Bana banjye bihaye Imana b'ingeri zose, ndabakunda, mbahaye umugisha, cyane cyane abankomeyeho, bari mu bigeragezo, bari mu bitotezo, bari kugambanirwa, bari gucurwa bufuni na buhoro, bari kugirirwa ibibi byinshi. Mbahaye umugisha, mbahaye ubutwari. Nimundangamire njyewe wabacunguye, nimurangamire umusaraba wanjye mutagatifu, muwishingikirizeho, mundamye, munyubahe, muzabona imbaraga. Muzabona ibibagora bishaka gutambamira urwo rukundo. Murabe maso hatagira umwanzi ubacamo icyanzu. Murakomeze mutwaze, ntabwo nzabaha, nzahorana namwe nsimbura ibibarwanya. Wa mwanzi w'icyatwa ujya ubakurura mu cyaha, nzamukubita ijanja mwimure mureba. Bana banjye, nimwisunge abahire bari mu ijuru bababanjirije, nimwisunge abahowe Imana, nimwisunge abana b'i Betelehemu batagatifu, nimwisunge mama umubyeyi wanjye wabimburiye bose, wabahaye urugero mu kwakira inkuru nziza no kuyamamaza mu bucece bwe. Nimumwisunge, niwe mutagatifu uruta bose. Nimumuvugire rozari, nimumuvugire ishapure. Uzanyubaha ntiyubahe mama, ntacyo azaba ari cyo. Uzanyubahira umubyeyi, nanjye nzamwubahisha. Bana banjye bihaye Imana, nimufate intwaro zanyu, mwirambike intwaro zanyu. Benshi muri mwe intwaro zanyu mwazishyize mu bubati. Bana banjye, ko amaherezo azaba ayahe? Ko icuraburindi rigeze ku isi, muzatabarwa n'iki? Ibihe murimo ko bitoroshye, muzatabarwa n'iki? Intwaro mwashyize mu bubati, nimuzegure muzivuge. Intwaro mwaryamishije, nimuzegure muzikoreshe. Ndavuga rozari umubyeyi wanjye yabahaye, yahaye isi. Ishapure umubyeyi wanjye yabahaye. Ifatima mama yarababwiye ati nimusenge, nimuvuge ishapure. I Kibeho mama yarababwiye ati nimuvuge rozari, muvuge ishapure y'ububabare. None ko murambitse intwaro zanyu, muzatabarwa n'iki? Bihaye Imana, mbwira mwarambitse intwaro zanyu, mukaba mwarazishyize mu bubati, nimuzegure, nimuzibikure, muzifate, muzikoreshe. Nta musirikari ujya ku rugamba ngo asige intwaro. Umusirikari iyo agiye ku rugamba agendana intwaro ye, hanyuma akajya ku rugamba yiringanije. Namwe rero muri ku rugamba, urugamba rwa Kiliziya, urugamba rwo kubohora abatannye. None muzababohoza iki ko intwaro zanyu muzirambitse? Nimufate rozari muyivuge, nimufate ishapure muyivuge abanyantege nke. Ariko bibaye byiza mwasaba imbaraga mukamvugira rozari, mwasaba imbaraga mukegura agakoni twabahaye mukavuga rozari. Yemwe bihaye Imana, mushinzwe gutura igitambo cy'Ukaristiya buri munsi, ariko benshi muri mwe ntimubikora, benshi muri mwe ntimubyikozwa. None muzaba abahe? Ko murambika isengesho, muzatabarwa n'iki mu bihe bikomeye bibari imbere? Nimuvuge rozari, nimuture igitambo cy'Ukaristiya, mwirambike intwaro twabahaye. Nimusenge ubutarambirwa, nimusenge ubutarambirwa, nimusenge ubutarambirwa, kugira ngo mugarure roho nyinshi zatatanye. Amahanga nasingize Imana, isi yose niyamamaze Haleluya. Ndabasaba kujya muvuga ishapure y'umusaraba nabahaye, nigishije iyi ntamenyekana yanjye. Benshi musuzugura, benshi mubonamo icyo ntazi, nyamara ntimuzi icyo ari cyo mu maso yanjye. Uzagira umugisha n'uzamutega amatwi. Namwe mutuye kuri iyi si, mbahaye umugisha. Nimusenge, nimwicuze, dore urugamba. Ntawe uzangeraho ntawe uzangeraho yarivuruguse mu byaha byo muri iyi si. Ndi kuri iyi si narababwiye nti nimusenge mutagwa mu bishuko. Ibishuko biri hanze aha ni byinshi: ubwibone, ubwirasi, amakimbirane mu miryango, intambara nyinshi ziri mu mitima. Dore nizo zitumye iyi si yanyu ihinduka mbi, nizo zitumye iyi si yanyu iri mu rwobo. Nimurekere aho kwimika amakimbirane mu mitima yanyu, ntacyo muzageraho nimukomeza. Nimuhinduke, mwubahe Imana, muyigarukire. Nimwubahe Imana imwe rukumbi mu Butatu Butagatifu kandi muyigarukire. Mwimure ibigirwamana mwimitse mu mitima yanyu. Bantu mutuye iyi si, dore urugamba. Shitani yakwije abambari bayo, intumwa zayo hirya no hino ku isi. Irakoresha abantu benshi, irishushanya mu mucyo. Ese muzayibwirwa n'iki nimudasenga? Nimudasaba urumuri muzabwirwa n'iki ko mwugarijwe? Nimufate intwaro zanyu musenge, nimuvuge rozari, nimwumve igitambo cya misa aho bishobotse. Nimufate ishapule y'ububabare muyivuge. Ishapule y'ububabare mama yayibahaye kugira ngo mujye muyivuga, mubonereho kwicuza ibyaha byanyu. Iyo uzirikanye ububabare bwanjye wicuza, ukazirikana ububabare bwa mama wicuza, ndakuruhura. Niyo mpamvu mbasabye kwegura intwaro zanyu mukazivuga. Abazirambitse nimuzifate muzivuge, nimuzifate muzikoreshe. Nta musirikare ujya ku rugamba ngo agende amara amasa. Umusirikare ugiye ku rugamba agenda yitwaje intwaro kugira ngo nahura n'umwanzi ashobore kuyifashisha ayitabaza. Namwe rero nimufate intwaro zanyu musenge, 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 musenge mutarambirwa, ejo mutagwa mu bishuko. Bana banjye, Banyarwanda, bana b'u Rwanda, dore urugamba. Nimusabirane bamwe ku bandi, nimusabirane bamwe ku bandi, mwicuze ibyaha byanyu, mubabarirane. Utazababarira mugenzi we ntazabona uruhanga rwanjye, ntazangera imbere. Nimubabarirane, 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 nimutsinde inzika, nimutsinde inzika, nimutsinde ibibaboshye byose, nimwisunge umubyeyi wanyu mama mutagatifu azabafashe. Ni umubyeyi ugaba inema, ni umubyeyi wuzuye urukundo, ni umubyeyi w'impuhwe. Nimumwisunge azabaruhura, nimumwisunge azabangezaho nta kabuza. Nimwakire imisaraba yanyu ya buri munsi, mwiyegurire Imana mutarambirwa. Mwese mbahaye umugisha kuri uyu munsi. Nimukomere ku isengesho, nta kabuza muzatsinda. Aha hari urukundo n'umubano, Imana ibihari. Usome Zaburi ya 25. Singizwa Data, singizwa Mwana, singizwa Roho Mutagatifu. Musingize Nyagasani, biremwa by'Imana mwese. Musingize Nyagasani, mumurate iteka ryose. Singizwa Data, singizwa Mwana, singizwa Roho Mutagatifu. Bana banjye, nimwiyambaze Marayika Gaburiyeli aze abafashe kwakira ugushaka kw'Imana. Nimwiyambaze Marayika Mikayire, mumusabe kubatsindira intambara muhura nazo muri iyi si, cyane cyane intambara za shitani ibagabaho. Nimwiyambaze Marayika Rafayire aze abavure uburwayi bwa roho ndetse n'ubw'umubiri bubugarije. Muri iyi minsi muri mu byorezo bitoroshye, yaba kuri roho no ku mubiri. Nimusabe Marayika Rafayire azabafashe. Nimwiyambaze abamarayika barinzi banyu bahora imbere bacanye amatara yanyu. Nimubiyambaze. Igihe uguye mu mwijima, hamagara Marayika murinzi wawe. Igihe wumva wacitse intege, hamagara Marayika murinzi wawe. Igihe wumva nta mbaraga ukifitemo za roho, hamagara Marayika murinzi wawe, wimutera kwigunga. Twabahaye Marayika murinzi wanyu kugira ngo abafashe mu gihe cyose muri ku isi. Nawe Kiliziya, hamagara abamarayika barinzi bawe. Hamagara abamarayika barinzi bawe, ba bandi bahora bagaragiye tabernakula. Bahamagare baze bagufashe. Bihaye Imana, namwe nimuhamagare abamarayika barinzi banyu baze babafashe. Mwiyambaze ba bazina banyu batagatifu. Mwiyambaze abatagatifu n'abatagatifu bari mu ijuru. Mwiyambaze abahowe Imana nk'uko nabibabwiye, kugira ngo babafashe kurwana intambara zose munyuramo kuri iyi si. Bakristu bavandimwe, ubuvandimwe bwanyu nimubwubake kugira ngo bugere ku bantu bose. Hari abantu benshi kuri iyi si bibereye mu bindi, abimitse ibigirwamana. Nimusabire abatarabatizwa kugira ngo babatizwe. Nimusabire abataramenya kugira ngo bamenye. Nimusabire abo mudahuje ukwemera. Nimusabire ibihugu bifite byimitse ibigirwamana, Buda n'ibindi nk'ibyo. Nimusabe kugira ngo ibyo bihugu byimitse ibyo byose bigere mu Ivanjiri ntagatifu, maze abakristu Bakwire hirya no hino ku isi, Kiliziya yanjye igere ahantu hose. Mwese ndabatumye, nimugende mwamamaze inkuru nziza uko bikwiye. Abihaye Imana b'ingeri zose ndabohereje, abarayiki ndabohereje, nimugende mujye muri ibyo bihugu mwamamaze inkuru nziza, mwamamaze urukundo rushingiye ku Ivanjiri. Mbahaye umugisha kuri uyu munsi, kuri iyi tariki, muri uku kwezi kwa nyuma k'umwaka. Uwancumuyeho nasaba imbabazi, uwankomeyeho nawe akomeze asabe imbaraga zo kunkomeraho. Mwese rero mbahaye umugisha. Mumenye gusabira roho ziri mu purugatori, mumenye gusabira roho z'abanyu zibarira muri purugatori, roho z'abavandimwe banyu, ndavuga abavandimwe babarizwa mu yandi madini batashye, nimubasabire. Benshi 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 bajya muri purugatori kubera kutubaha no kutubahiriza umubyeyi wanjye mutagatifu. Nimusabire abo bavandimwe banyu bari muri purugatori. Benshi bayijyamo batayizi ko iriho, nyamara bamara gupfa bakabona ko iriho. Nimubasabire rero kugira ngo nabo bakire, babone urumuri ruhoraho. Bana banjye ndabakunda kandi mbahoza ku mutima. Mbatwikirije impuhwe zanjye, baramburiyeho ikiganza, nimukire ibyago bibugarije. Bashize mu gishura cyanjye, igishura cy'umubyeyi wanjye nikibahoreho. Nimukingure imitima yanyu nze nyituremo. Nimukire uburyarya, nimukire ubwibone, nimukire ubwirasi, nimukire ubwikunde, nimukire ukwikuza, murangwe n'imigenzo myiza, murangwe n'urukundo mu byo mukora byose. Bana banjye mbasigiye amahoro, murakagira Imana. Nzagaruka ubutaha. Nari Kristu wabacunguye, musigare amahoro.